Tagera kwibuka mugenzi uko bakundanye, uko babanye, uko biganye, byishimo ari byose, banezerewe, nta kiriho, nta gihari. Yakiriye inkuru ariko ntaribonera umurambo. Sinzi niba iriya nkuru ari impamo, ariko DC nta kuntu itaba impamo kandi mwenyewe Zuwani nta kimwitaba. Telefone yayikuyeho, message ntasubiza. Iyi filime kugiye kurangira nabi koko. Koko kwirangiye nabi koko. Gahinda karamwishe. Azenguruka ahantu hose bakundaga kuba bari kumwe, aho bakiniraga. Dore amarira mu maso ngo aramwuzura. Dore ngo arazenga amarira mu maso. Dore agahinda ku mwana w'umukobwa. Tangira kwibuka. Wamugenga ugume kure ya si yawe. Nguma kure kubera iki? Shaka kunkubita mwereke ngukome mukome ingumi. Ni wo munsi barwaniyeho we na Nzanga. Hari hano neza ku kibuga kimwe n'icyahagazeho. Umunsi intambara yararose hagati y'abasore bombi bapfa umukobwa ndetse aribuka. Umunsi amutwara kwa muganga yaguye kawo. Ibi byose nibimuza mu nzozi mu maso. Amarira aramwuzura, dore agahinda. Hano nawe ari wowe ntago washobora kwihangana. Yacitse imbaraga, kimeze irabura. Dore amarira ni menshi ku mwana w'umukobwa. Mbega agahinda wagira mw'abantu mwe kubura umuntu wakunze igihe kingana gutya. Abo twatangiranye episode ya mbere mwarabibonye, bagenze mugenzi uko bakaje ni Yola ndetse na Nzanga. Baje kumuhumuriza nta kundi bibaho. Hano Nzanga areba uwo bakuranye, mushuti umukunzi. Genzi nawe ararira ati Zuwani, Zuwani wanjye. N'agahinda gusa. Garuke hakunino. Numvise ngo sheri wiwe nyine ngo biganye ngo ari umuhanga, ngo ari we ngo wadanje, ngo bakundanye igihe kinini, bari mu rukundo imyaka myinshi kugeza n'uyu munsi. Nukuri ko Imana ziyawo yize nabi, atinya amaraso, ahura na byinshi. Isageza nasanga bari kumuganira inkuru ze na sheri wiwe ndetse ngo umukunzi we w'umunyabigwi. Bari ukano kanya ngo n'agahinda gusa. Ngo yapfiriye mu mpanuka y'indege. Sanga bari kubiganira n'abandi bakozi bakorana kwa muganga. Basi reka tumufate nk'umwana mwiza, tumwiteho, tumuruhure, ahita yigendera. Yaje hakuno afata ya bike yakundaga kujya kugura kwa mama Kadogo. Imwe yajyaga gura we na Zuwani mugenzi bari kumwe, akanemuhamo nk'impano. Zuwani ari hano. Disi yagize ngo ni Zuwani uje kumena icyakananga. Yaragize ngo ni umukunzi uje, niba yaragize ngo arazutse. Ni cyacenge. Chenge Yanga. Ndabyicuza. Ndicuza impamvu namuretse akagenda. Basi yo musaba akaguma hano ntagira hajya. Yakaba yakiri hafi yanjye, akiri ku ruhande rwanjye. Akanya yari kuba ari hafi yanjye iruhande rwanjye. Ntago nigeze mbaho nifuza yuko namubura, nahoze nifuza yuko naba umunyensinzi. Kubera yuko akanya ndumva nkeneye Zuwani wanjye. Ntugire ikibazo. 美国那边只是说飞机出事了，遇难人员的名单到现在。Kira filime. 你别担心了。
ntugire ikibazo. Amerika yatanze itangazo ry'iyo mpanuka gusa yabaye y'indege. Wumve ati ariko ntago liste y'inzirakarengane zo muri iyo ndege bari bayitangaza, mbese abitabye Imana ntibarabatangaza. Yakurikiranye amakuru, wenda wabona resulta zitabaye mbi nk'uko tubikeka. Nawe se urakizera ko Zuwani yaba akiri muzima, sibyo? Rega niyo n'ubundi byiza birahahora, duhorana icyizere. Batangaje ko indege yaguye ariko ntibatangaje liste y'abapfuye. Ni byiza buri gihe guhora umuntu afite icyizere muri we niyo cyaba gikeya. Nanjye nizeye ko Zuwani atigeze apfa. Zuwani ndabizi azagaruka. Ni icyizere afite muri we. Ziyao, rega buri gihe tuzahora iruhande rwawe, humura. Reka dusengere hamwe, dusenge turi kumwe. Senga basi byibuze urukundo rwanyu ruzakomeze rubandanye rujye mbere. Ati Zuwani atangira guhamagara arira. Basi uzagaruka utekanye umeze neza. Zahora ngutegerereje hano. Mana nyagasani, ibintu kubyakira biba bigoye. Garuke hako nino. Hano byihuse barakwereka uyu nguyu akazi karakomeje nubwo umukunzi yapfuye, aracyavura abarwayi. Akazi karacyakomeza, aracyita ku barwayi n'indembe n'ibiki byose. Ndetse atangiye kumenyera, yabuze umukunzi, nta kundi byagenda, akomeza yikorera akazi mu rugo, arakora imirimo acecetse. Bamureba akabona nyine yasubiye kuri gahunda, atangiye kugaruka muri gahunda, ariko ibitekerezo ni byose kwa muganga. Akazi karacyakomeje hano, kimeni zose, courage ni zose, amaze kumenyera akazi. Sinzi ngo iyi filime irarangira gute. Iyi ni episode ya nyuma 3-2. Yewe gu, dore operasiyo ngiyi irongera itangira, iyo iyi ngiyi itangira mu minota 20. Ngo tugiye kubaga ngo umuntu ngoho gatoya none se si Chief Zu mbona uri ubiri inyuma. Oya, Chief Zu afite akandi kazi, ahubwo umurwayi ategereje hakurya. Sawa ndabyumva, ngaho reka nitegure. Umurwayi agiye kubaga mugenzi mu minota 20, kandi umurwayi arategereje. Yaje kureba umurwayi, rebye gutya. Ariko se ninde muntu wari kwita kuri uyu murwayi ra? Koma nawe umurwayi ategereje yiko atahinduye imyenda. Gatangira gusakuza. Tugiye guhamagara umuganga wari bwite ku murwayi hano. Yewe murwayi we, hindura imyenda gira vuba. Arabwira umurwayi aje kubaga. Hano murwayi yambaye igikabutura kimeze cya mugondo. Kurikira filime. Hey! Hoho! Kurikira filime. Ari hano kuyeho rido murwayi. Murwayi kuyeho rido. Kumbe Zuwani mwenyewe niwe murwayi bazanye, bavuga ngo ugiye kuvurwa, ugiye kubagwa. Kurikira filime. Ibi ni iki? Karabaye Zuwani ntago yapfuye. Nyuma y'ibyo mwenyewe, ati nyuma y'ibyo Zuwani yambwe kubijyanye n'impanuka yagize y'indege. Ngo yatekereje yuko agiye kubura ubuzima mpaka ubuziraherezo, ariko ngo ububabare yararimo n'uburibwe yararimo ndetse nuko yabyumvaga, yaragiye atubwenge aburirwa irengero.
ndetse akomeza no kugenda abona iyindi si itandukanye niyo yari arimo. Ariko abashinzwe imiti abaganga kabuhariwe ndetse bo hanze iyo za Amerika na za ntibigeze bava ku izima, bakomeje kumwitaho. Ndetse ambwira yuko abadokiteri mugenzi ari ikintu cy'ingenzi mu buzima bw'abantu, ndetse ngo yakomeje kwizera yuko tuzaba abadokiteri bagatangaza njye nawe kubw'uko yarokotse urupfu kandi yagombaga gupfa agatabarwa n'abaganga, ndetse nawe ngo njye nawe tukazatabara abandi benshi impfu nyinshi zaba zigiye kuva kuri iyi si zifite ibyorezo, ndetse ubuzima bwuzuye ibitangaza gusa. Arambwira ati ntuzave ku izima uko wiboneye. Nawe rero inama nakugira wa muntu uri kureba iyi filime, ntuzave ku izima uko wiboneye, uzakomeze nkanjye na Zuwani. Kano kanya reka basi muhobere byihuse. Yewe ugiye kubaga umuntu sibyo? Dr. Ziyawu we, njye nawe turi kumwe. Ndebere disi mbega ibyishimo basi ntutunguwe. Uwo yakunze yarazi ko yapfuye, bazaniye amakuru ko yapfuye. Disi ni muzima. Ako se ubwo ntago mwishimye koko? Ubu ntago munezerewe? Ngaho nyandikira kuri 0786961918 umbwire ngo Junior, iyi filime irangiye neza, ndishimye ndanezerewe kandi Imana iguha umugisha. Bateye intambwe baregerana, ndetse urukundo rw'agatangaza rurongera rurahura. Ni Je t'aime bien aussi episode ya nyuma, episode ya 32, ndetse ni Junior uvuga niwe mwumva ikirangirire ubiri inyuma murumuna w'Imana. Abantu mweshaye ibintu by'inkundo, uzabona ubyishoramo kubivamo ni abaje gutegereza hano. Aho urakeka Ziyawo urabona ari buze kubibasha? Yanga ukunze abona ari kuririramo indani. Ubuse ntiyarakaye. Ziyawo wabona nyine surprise yamutunguye kumva nibo babiteguye. Erega kubaza uwanaje urumva batsinze ubuzima bw'ubu ngubu bara. Yewe hari impanuka ibaye hano ku mana ambulance iraje izanye barwayi bafite gutabara. Abangaba nibo baganga sasa b'ikitegerezo noneho basigaye. Kurikira filime habaye ngo impanuka, ambulance izanye barwayi baje birukanka batabare nk'abadokiteri bakataraboneka. Igitabo cye agisiga hakonino, ni kakajenda agiye yandikamo amakuru yiwe yose menshi yagataye hano bajya gutabara. Yiswe Je t'aime bien aussi episode ya 32 ariyo episode finale, ndetse ndabakunda cyane cyane yari Genius na Bad News Entertainment. Dore bwa bwenge bw'abantu bita bwerekera do. Arikoroza arebe yuko umuntu amwitaho, yamwiza kumwitaho. Yamwihoreye yamuciye amazi. Karabaye yanze kumwitaho. Arahaguruka ariyizira. Wihangana urebe. Ariko se nubona yuko iyi ngiyi ari episode ya nyuma kubera iki uta? Iyi ni filime tureba uva ikigoryi. Iyi ngiyi ni nk'ahari episode ya nyuma. It's almost the last episode. Iyi ngiyi ni half episode ya nyuma dore irarangiye. Ubu se uza araceceka ntibazagira iki? Ibiki uri kuvuga ibiki? Erega ntago nzi ibintu uri kuvuga. Sawa sawa, ubwo byanze rero nge nzabaho n'imbaraga zanjye nta muntu n'umwe nishingikirije amaboko kubera ko nitwa Guziyawo. Urumva karirakaza. Zimya amatara, zimya pull the switch. Sinzi switch off. Umbabarire. Ngaho mubiziminye. Barabizimye bazimije biki? Barongera barabicana. Nakagoryi. Saza byutsa byukana cyagika butura. Mwibuke muri episode ya mbere murakizi kiriho urunyoni.
aritsimba 从此女侠和书生就过上 yewe kuva nta kundi byagenda nyine nta kundi byagenda iki gikabutura nacyakire nta nicyo nicuza aya bas yari episode ya 32 Je t'aime Beyoncé cyangwa se All I Want for Love is You ndabakunda cyane ntimuciko n'izindi filime za Genius turayishoje ndetse ni ku musozo wayo ndetse n'abakunda cyane mw'abantu mwe ngayo nguko nimero ya Genius 078 669 19 ndabakunda cyane mw'abantu mwe mujye kuri YouTube channel ya Bad News Entertainment ubundi mukore subscribe ubundi mujye mubonaho byinshi binyuraho ujye kuri Instagram andike Genius agasobanuye official following ariko ubu kuba ngo filime nk'iyi irangiye neza gutya ukanga kunkorera subscribe no kumfollowinga ni hehe umutima mubi utari uwo nguwo boza jaho bye bye imana barinde muranakoze掉了